dufite umutumirwa mumenyereye ari we Padiri Atanaze Mutarambirwa. Padiri Atanaze Mutarambirwa, mwiriwe. Mwiriwe neza, murakomeye umunyamakuru kuri Cyanzu TV televiziyo Kayezari. Ni amahoro, muraho neza? Ni amahoro. Uyu munsi numvishe inkuru yuko Madame Victoire Ingabire bamushinja ubwicanyi bw'umugabo uherutse gupfa, Pasiteri Theophile Bapfakurera. Nta n'umuntu nzi ko ari pasiteri. Kuki ubwo bwicanyi bahise bashinja Ingabire kandi n'ubutabera butaraba? Urakoze, ariko mbere na mbere nagira ngo ngusabe akanya, nkuko tumaze kubimenyera ku binyamakuru byinshi bivuga ku bijyanye n'uburyo mu Rwanda, tubanze twiragize Imana, turagize n'igihugu cyacu Imana, kuko ariyo yonyine ishobora kuzatubohora. Nyagasani Imana yacu, mubyeyi wacu dukunda cyane, twongeye kugushimira ubuntu tugirira, tugushimira ibyiza uduhoranira. Turagutakambira muri aka kanya tugusaba ngo dutabare ari muri iki cyorezo kigabije isi yose cya coronavirusi, ariko by'umwihariko no mu Rwanda ibibazo bitwugarije, ibibazo by'umutekano muke, ibibazo by'abantu batotezwa bazira akarengane, ibibazo by'inzara n'ubukene. Twongeye kugutura by'umwihariko uko tubigiye kuvuga muri iki kiganiro, uriya mubyeyi Ingabire Victoire Umuhoza uhagurutse agira ngo avugishe ukuri, arenganure abanyarwanda, akemera kwigomwa bikomeye, none nawe akaba ari mu bigeragezo n'ibitotezo mu Rwanda. Turamugutuye Nyagasani, umube hafi, umukomeze. Tugutuye n'abandi bantu bose batotezwa, tugutuye imfungwa, ariko nanone twongeye kugutura abatoteza abandi, kugira ngo nabo bumve ijwi ryawe bakugarukire, maze bemere kuvuga rumwe n'abandi, baharanire nabo ukuri n'ubutabera, maze baze mu murongo, twese twubake u Rwanda ruboneye abanyarwanda bose, u Rwanda rw'amahoro, ituze n'umunezero. Amen. Rero umunyamakuru, ubwo warumbajije ikibazo, wansubiriramo gato kugira ngo noneho mbashe kugusubiza bisanzuye. Ndavuga ni uyu munsi twumvishe inkuru yuko Madame Victoire Ingabire bamushinja ubwicanyi bw'umupasiteri uherutse gupfa witwa Theoneste Bapfakurera. Ni ukubera iki ubwo bwicanyi bari kubushinja Ingabire kandi n'ubutabera butari bwabaho? Uriya mubyeyi kuva yava mu gihugu yari arimo cy'Ubuholandi akajya mu Rwanda, ntabwo yakiriwe neza. Bamubonyemo umuntu uzanye ukuri n'ubwiyunge nk'uko yari amanutse anabivuga ku mugaragaro, maze batangira kumwikanga, bamuhimbira ibyaha, bamuhimbira amakosa menshi, ndetse bamugirana no mu nkiko. Uzi ko yamaze igihe kinini afunzwe, na n'ubu ngubu nubwo yitwa ko yafunguwe, ariko ugasanga hari uburenganzira bwe bwinshi butubahirizwa. Urumva rero muri iki gihe bakomeje kongera kumushakira ibyaha, kuko babona ko kwa kuri kwe kukibagoye, kukibakurugutura iteka, bagahora bamugerekaho ibyaha, bamutoteza, bamuhamagara mu nzego zabo zinyuranye kugira ngo bamuteshe umutwe, niko navuga. Ibyo byose rero bigamije kugira ngo bamwime ijambo, bamuhigike, kugira ngo bamwigizeyo burundu, adakomeza kugira ikintu yakorera mu Rwanda kigamije kubohora abanyarwanda no kuganisha u Rwanda ahantu heza. Niyo mpamvu bamushinja ibyaha by'uriya mugabo, uriya mupasiteri Theoneste
kandi mu by'ukuri ukurikiranye neza urumva ko ari ibintu bamugerekaho cyane cyane ko yabaye mu ba mbere bamaganye icyo gikorwa ndetse akanatabariza mugenzi we Theophile Ntirutwa ari nawe mu by'ukuri ubwicanyi bwari bugambiriye kwibasira. none Victoire Ingabire akiri mu ishyaka rya FDI inkingi ishyaka yasezeyemo hari abayoboke be bicwaga nk'uwitwa Anselme uwitwa Sildio na Boniface wabuze. Ese ubona ishyaka rishya yashinze Darfa umurinzi nabyo ariko bizagenda? Ntabwo nifuza guhanura ikibi, ariko iyo urebye ugasanga ukabona ukuntu bamufashe akigenda, ubona ko n'ibyo bamukorera mu by'ukuri niwe bibasiye cyane kurusha ishyaka yari arimo. Nubwo mu minsi ishize yagize atya akavuga ati ngewe reka mbiyereke rwose mbiyereke 100% uko ndi, kuko ibyo yasobanuraga ntabwo bashakaga kubyemera, bamugerekaga ku ishyaka bakamugereka ku mateka yahise n'abantu babanye, kandi wenda umuntu wabaza ibyaha bye niyo haba hari abafite ibyaha babibazwa ku giti cyabo, ariko abonye ko bagiye bamugerekaho ibintu. Ejo bundi rero aravuga ati reka mfate umurongo wanjye ntangiriye mu gihugu ngaragaze nshaka abayoboke banjye bashyashya bari aho ngaho leta ireba buri munsi, ndetse akabamo n'urubyiruko cyane cyane. Ntanuye rero ikibi, ubona ko uko bamwibasiye n'ubundi nuriya ba nyakwigendera Theoneste ni gutyo yapfuye, cyane cyane ko bari bagambiriye kujya kwica uriya Theophile Ntirutwa mugenzi we, kuko ari Theophile Ntirutwa kuko yarari hafi y'ishyaka Darfa umurinzi. Ubona rero yuko mu by'ukuri ntabwo navuga ngo bizagera nk'uko byamugendekeye muri FDI, ahubwo FPR izakomeza yitware kuri Ingabire nk'uko yamye imwitwaraho, kandi iteka niko bakora. Iyo bakwibasiye ntibakurekura, bazakomeza bamwibasire kugeza igihe nabo bazabona wabahinyuza. None ubu ni uburyo bushya ubutegetsi bwo mu Rwanda FPR yahisemo bwo gukoresha itangazamakuru abanyamakuru mu guca imanza. Mu by'ukuri ntabwo navuga ko ari bushya, kuko FPR niko yamyikora. Iteka bakunda gukoresha ibintu bya propagande. Uribuka kuri ya radio yabo Muhabura igihe bajyaga bavuga ngo twafashe hano twafashe hano, ngo hirya no hino ngo bahafashe bataranahagera, cyangwa se hari umuntu umwe, za propagande zo kugenda bamamaza ibintu bitarabaho bakoresheje ibihuha, dore ko bo bavuga ko ngo ibihuha ngo ari byo bibyara ukuri, ariko si byo. Nta na rimwe ibihuha bishobora kubyara ukuri, nta na rimwe ukuri gushobora kwisanisha n'impuha, ntabwo bishoboka. Nabariye basore rero nta nubwo nabita abanyamakuru, ngo niba ari mugenzi Felix Gaston Mugabo na Irene Kampire, numvise bavuga bigabiza uriya mubyeyi Ingabire Victoire ari uburyo bwo kugira ngo bamuharabike, maze bahindurize ibyabaye mu kinyoma, bibeshye ko abantu bashobora kubakurikira bakemera ibisobanuro byabo batanze bidafatika. Mu by'ukuri rero ni ugushaka gukoresha itangazamakuru, ariko mu buryo bugoramye bwo kugira ngo bayobye uburari bw'ibintu. Ntabwo ari bishya rero n'ibyo basangamo. Bumvishe ko ari abanyamakuru, ari abahanzi, iteka bashaka kubakoresha ngo bamamaze ibinyoma byabo, bibwira ko hari abantu bazagera bakabyemera. Ariko icyo gihe cyararenze, ntabwo abanyarwanda bagishobora kwemera ibinyoma byabo, ntabwo abanyarwanda bagishobora gukurikira impuha zabo. Ndetse nkaba mboneraho nkamagana ruriya rubyiruko rwihaye kujya imbere
rukigabiza umubyeyi nkuriya bakiha kumuvugaho amagambo adafatika kandi bazi neza ko ari umuntu wagiye ahagaragara akiyemeza gukoresha ukuri atajenjetse kandi agaharanira ubutungane asaba ko amategeko yose yashyirwa mu ngiro akarengera buri muntu wese abantu bose bakangana. Ntabwo rero ibyo bavuga bishimishije, abamboneyeho kugira ngo rwose mbamagane kandi mbasabe nibishoboka bamusure niba ari abanyamakuru koko atari abantu bagiyeho kugira ngo bavuze urwamo. Niba ari abanyamakuru ntibagende basura Ingabire, arabyivugira akavuga ati abantu bose bashaka baze bansure barebe. Ikindi ntabwo nabura kuvuga ko ejo bundi hari ikiganiro Ingabire yagiranye n'undi musore witwa Karasira Aimable. Ese barashaka ko abantu bose bazamera nka Aimable, aho bagiye bakajya bajyana kamera kugira ngo abantu bose bumve ibyo bavuze barebe nuko bari bicaye nuko bari bameze. Nabo rero niba bashaka kumenya ukuri kwa Ingabire bafate kamera zabo, bafate mikoro zabo, bamusange bumve kandi batangariza abanyarwanda ibyo bahagazeho atari ukugenda bahimbanye. None urabona u Rwanda twarugereranya n'igihugu kirimo iterabwoba? Ntabwo u Rwanda navuga ngo twarugereranya n'igihugu kirimo iterabwoba, ahubwo u Rwanda rurimo iterabwoba. Na mbere yuko umpamagara rwose nahoze mbitekerezaho nibaza ninde munyarwanda uri mu gihugu imbere udafite ubwoba. Ukurikije ko no mwino minsi tubyumva ugasanga n'abantu b'ibikomerezwa bagombye kuba bafite umutekano cyangwa bawuha abandi, nabo ubwoba bwarabamaze. Abajenerali bangahe ngo barahagarikwe, bashungishije ijisho, bikagaragaza ko na perezida ubwe Kagame nawe urumva ko nta mutekano afite, nta mahoro afite, ahora yikanga hirya no hino. Ubwo se niba perezida ubwe n'abajenerali be badafite uwo mutekano, bafite ubwoba, urumva nk'abanyapolitike batavuga rumwe nabo nka Ingabire byaba bimeze bite? Urumva nk'abantu b'abaturage byaba bimeze bite? Bose bafite ubwoba, nta wirirwa azi ko ari burare, nta urara azi ko ari buramuke. Ibyo rero bikampa kuvuga ko u Rwanda nta rugereranya n'igihugu kirimo iterabwoba, ahubwo u Rwanda nyine nabwo ubwarwo rurimo iterabwoba. None urabona u Rwanda uko rwihutiye kureba abishe umupasiteri Theoneste, ni ukubera iki babyihutishije bagahita bakeka ko ari Ingabire wamwishe? Erega nta nubwo babyihutishije, ubundi se bajya bihutisha ibintu mu manza zabo, ahubwo ko iyo bashaka kugira abo barenganya bashaka impamvu zo kugira ngo babarenganye. Hari umuntu wari wumva barenganuye bagakurikiza urubanza rwe byihuta uretse abo bashaka kurenganya. Buriya impamvu bivugwa nuko bararebye bashakaga Theophile bica utari we. Ntabwo rero bagiye kurengera Theoneste, ahubwo barashaka impamvu zo kugira ngo na Theophile abigenderemo. Bumvishe ko barimo banatoteza Ingabire bamubeshyera kugira ngo nawe babone ibyo bamushinja, kugira ngo baheraho nawe bamutoteze babe bamugirira nabi. Ntabwo rero ari urubanza bihutisha, ahubwo bahereye ku cyabaye kugira ngo babone uko batoteza abo bashaka gutoteza. None waceka ko baba bashaka ko Ingabire yava muri politike burundu cyangwa akabayoboka? Iyo ngibyo ariko we yarabirahiye, yababwiye uko ameze nuko atekereza. Ejo bundi yaranahize ataravuga ati iyo njya kubashaka kubireka kuva ku izima, ati najyaga no gufata inzira ya panya nanjye nkigendera. Ati nuko yaravuga ati no, ibyo niyemeje ni ukuvugisha ukuri, ni uguharanira ko igihugu cyacu cyakubaka inzego nziza, kikubaka igihugu kirimo ubutabera. Ati rero ntabwo ibyo nzabireka. Nabo barabizi ko atazabireka, nta buryo badakoresha mu kumutoteza no kumwandagaza, ariko we akomeza ishema rye n'icyubahiro cye ndetse n'ubwitonzi
akakomeza umugambi yiyemeje mu bwiyoroshye bukabije cyane no kwihangana. Ntabwo rero navuga ngo azava umugambi we, ntabwo navuga ngo bazamugamburuza areke politike, ntabwo kandi bashobora kumwigarurira kuko nta na rimwe Ingabire ashobora gukora nk'ibyo FPR ikora, ntabwo bishoboka, ntabwo bagenda. none no kubera iki FPR ubona yitwara ubutegetsi bw'abantu? Wenda ariko babyemera kandi birumvikana. Erega n'ubundi urebye nuko bazitiwe n'amateka, ubundi urebye nibyo bashakaga kuzana. Ndabyibuka bagifata n'igihugu, hari ahantu Rutaremara ashobora kuba yaravuze muri disikuru ye, bamubajije ati se bimuzanye ni ibiki, aravuga ngo ntabwo muzaduheka ngo bisanzwe, ngo muzaduheka ku bundi buryo. Urere iyo urebye ukuntu bagenda bigarurira imitungo y'abantu, ukareba ukuntu bagenda bakandamiza abantu, ukareba ukuntu Kagame adashaka kurekura manda ze ngo zirangire ave ku butegetsi, ukabona ukuntu bagenda baca uruhande amategeko n'inzego ziyobora igihugu, bagashaka kuyoboresha ngo ijambo ry'umuntu umwe, bimwe bajya bita ngo ibukuru, naho mu bucamanza ni ibukuru, mu bucuruzi ni ibukuru, muri polisi ni ibukuru, ahantu hose ni ibukuru. Usanga ko harimo icyo kintu kimeze nk'ubwami, nuko ariko babyemera, uretse ko no kutamenya gutegeka birimo. Ntabwo bashobora kumenya gutegeka neza ngo bubahirize inzego za repubulika uko ziteganyijwe, byarabananiye. Bakomeje rero ibintu bari barishyizemo ari abana, ari nacyo gituma bagenda bananiranwa n'abantu babo bajijutse, bize, bafite ubushake bwo gukurikiza ibintu uko bigomba kumera no kugendera mu kuri. Ubona ko hari abantu benshi bari mu Nkotanyi, ariko bitewe n'ubutegetsi buriho bwitwaye gutyo nk'ubwami nabwo butari bwo, ubona ko na bagenzi babo bigenda bibananira bakigendera. Ntabwo rero nta yindi mpamvu, nuko ari ibintu abantu bishyizemo mu bushake bwabo bwo kugira ngo gusa bajye bahora bakandamiza abandi, noneho bo bibwire ko bazigarurira inyungu z'igihugu mu miryango yabo gusa, bagaheza abandi. Urakoze Padiri Mutarambirwa, niba hari ikindi mwakongeraho mwaba mwakivuga. Urakoze nawe. Icyo nongeraho cya mbere ni ukugushimira kubera ko wagize uti iyi nkuru ije isebanya, nyuma y'ubwicanyi bakiha kwigabiza umubyeyi nkuriya bamwandagaza, ntabwo bikwiye kugenda bityo. Ndagushimiye rwose, kandi ndasaba n'abandi banyamakuru ngo nabo bashishikare, maze mwegerane, mufashanye gushaka amakuru no kuyatanga, mwegere n'abasore bari mu gihugu, maze mukorane kugira ngo ikinyoma gikubitirwe ahagaragara. Mboneyeho no gushimira abasore nabonye babyitangiye hirya no hino, muri za Canada, muri za Amerika na hehe, bavuga bati dukereye gukubitira ikinyoma ahagaragara. Mbashishikaza no mwese ngo noneho icyo kinyoma noneho tunagikubite bya vuba tudategereje ko gikura, ahubwo gikubitwe kare kitaramamara, maze koko abagikoresha n'abakishingiyeho bave ku izima, haganze ukuri wacu. Ndongera gushishikariza abantu bose bagwa mu mutego wa FPR bagakurikira inzira ya Kagame. Iminsi ishize twaramwamaganye tuvuga ukuntu we yaciye inyuma FPR akajya kwisinyanira n'abanyamahanga bagica bashaka kumara abantu ku isi ngo bakabagabanya bikabije, agasigara abantu bake. Nawe rero akitwikira ibyo ngibyo, akemeza kuba yatsemba umubare uhagije w'abanyarwanda. Abo bose rero bamukurikira, ari nabwo mboneyeho kuba namagana bariya basore mugenzi Felix Gaston Mugabo na Irene Kampire, kugira ngo bave muri ririya curaburindi bagaruke mu rumuri,
bumve icyo abandi banyarwanda bashaka ko ari ukuri, ubutabera n'amahoro no guturana mu bumwe. Hari abandi bana basore b'urubyiruko bafashe iyo nzira, nibabumve, babayoboke, babwire icyo bagomba gukora, bareke kohoha ku maronko no gushukwa n'iby'isi bihita. Kandi rero nanone ndumva nasoza nongera kuragiza u Rwanda rwacu Imana ngo irube hafi. Kera baravugaga ngo iri Rwanda igataha i Rwanda, ariko ndahamya ko inarutuyemo, uretse ko hari abantu bamwe bananiranye. Nabo rero Nyagasani abashoboze, bahinduke, bamenye kumva uko kuri, bamenye kwihanganira abandi, bubahirize uburenganzira bw'ikiremwamuntu, maze mu Rwanda rwacu haganze umunezero n'amahoro, aho abana bose b'Akanyarwanda batura mu bumwe bw'indatano. Ndashimira rero Imana ngira nti Nyagasani uri umubyeyi wacu kandi tugutuye u Rwanda rwacu, uhore ururagiye kandi udufashe kugira ngo urumuri rwawe ruzaganze, maze ikinyoma gitsindwe, ukuri uganze mu Rwanda rwacu. Umunyamakuru rero César urakoze, ubwo n'ubutaha niwongera kudutumira twashaka umwanya tugatanga ibitekerezo. Urakoze. Murakoze Padiri Mutarambirwa, mugire ijoro ryiza. Namwe mugire ijoro ryiza.